akabiduhisha ibintu byo bikaba bigiye hanze ku munsi wa nyuma agiye kumanika incakwaha kuravuga ko Rusine n'umugore we babyaranye umwaka ushize bakabihisha umunyarwenya Rusine Patrick yasezeranye imbere y'amategeko n'umugore we baherutse kubyarana imfura ubwo yarari gusoma indahiro y'abashyingiranwe umunyarwenya Rusine Patrick uvuka hari mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega wabafata ku mavuta ubwo yarari gusoma byabarenze we n'umufasha we baraturika bararira Rusine n'umugore we Irene Uwase Nizla bamaze igihe banabana nkuko amakuru abivuga basezeranye imbere y'amategeko mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki 12 nzeri 2024 mu murenge wa Kimihururu murenge nawo turaza kugarukaho kubera ko umaze kuba umurenge ibyamamare byinshi bimaze gusezeraniraho Benshi niho bagiye kubera The Ben bushize niho yasezeranye ubwera mu ntangiriro z'uyu mwaka nibwo Rusine na Uwase batangiye kugaragaza urukundo rwabo icyakora icyo gihe amakuru yavugaga ko bari bamaranye igihe ndetse bari basigaye banabana mbere yuko bibaruka imfura yabo muri kanama 2024 nibwo Rusine yambitse impeta Uwase bemeranya kubana karamata umuhango wabanjirije wo gusezerana imbere y'amategeko kuri uyu wa kane tariki 12 nzeri 2024 Rusine n'umugore we n'abantu batakunze ko inkuru z'urukundo rwabo zijya mu itangazamakuru kugeza ubwo mu minsi ishize batangiye kujya bashyira hanze amwe mu makuru aberekeyeho Rusine wamamaye nk'umunyarwenya n'umukinnyi wa sinema ufite izina ritoroshye mu Rwanda cyane ko ari umwe mu nkingi za mwamba muri filime yitwa Umuturanyi iri muzikunzwe bikomeye cyane mu kwakira 2022 nibwo Rusine wari usanzwe ari umunyarwenya ukomeye mu Rwanda yinjiye mu mwuga w'itangazamakuru kuri Radio Kiss FM aho yabereye umunyamakuru w'ikimenya bose nyuma y'igihe atangiriye uyu mwoga kuri radio yitwa Power FM ngaye ngukore Rusine yasezeranye nyuma yo kwibaruka ariko nanone amakuru dufite akaba avuga ko rwose biranashoboka ko babi bamaze imyaka banabana none se ubundi yavya hirya hari mu mukobwa karonzo avuga bati niko harumwe mu bakomediye nashatseho harumwe mu bakomediye nashatse aya makuru urumva nago namuvuga na bamuteranyije na Rusine harumwe mu bakomediye wambwiye ko bamaze igihe kinini babana ndetse banabyaye mbere yuko uyu Rusine Patrick aterive akongera akambwira ko umwana ari mukuru ngira ngo bamubyaye last year Huka yu makuru yabivuga ngo bamubyaye umwaka ushize ubwo bari batuye igikondo ahantu hitwa nangu murimbo. Okay. Rusine rero niba ibi bintu yarabashije kubimanaginga. Ni muzima cyane. Atuye ara muri nangu murimbo. Ni muzima cyane. Akabiduhisha ibintu byo bikaba bigiye hanze ku munsi wa nyuma agiye kumanika incakwaha. Kwemera icyaha yaba ari umuhanga cyane muzima cyane rwose abashaka kureba rero umugore wa Rusine ubwo niyo nkuru iri kuri social media zacu ikindi Rusine n'umugore we bafunguye YouTube channel na kirimo nuzo barayifite ariko nanjye nawe nibaza ko bamaze gusohora ibiganiro nk'abingaye kuri YouTube channel ko bitagaragaraga kuri ya mugore watwite oya ni gute bukeye mu gitondo batangaza ngo babyaye ukuntu yabaga yambaye n'ubu ngubu ukuntu yambara ubona ko yambara ibintu bimure cyane ehe ariko nyine byo bana TV yari yashyiko uyu muntu wampaye amakuru avuga ko Rusine n'umugore we babyaranye umwaka ushize bakabihisha nasko mbona indikiri wibuke ko umwana wabo bamwise intwari owe na ubwo nakawe ni kariyo nabuze bona rumuntu akora nabi niba yarabashije kumanaginga icyo kintu no mpanga ukomeye cyane gusa ibyo utahisha ntabwo agiye ngurenga ngo bihishe ntabwo atari ibyo bihishe cyane nanone kubona wabonye ko Rusine yemeye ko ifoto bakoresha nk'ifoto iri main mu bintu byo byo gusezerana Rusine yari ari ku ruhande hagati harimo Clapton Kibonke cyane ku ruhande hari umugore wa Rusine bira bifite ikintu kinini bisobanuye cyane kuri iriya foto nubwo wenda abantu babibona nyine bakabona nk'ibintu biraho ariko abantu nibibagirwe ko Rusine yashyizweho imbaraga zikomeye cyane ubwo yarageze mu muturanyi ari gukinana kubera na Clapton Kibon uzi filime afitanye Rusine ni Clapton nandi na Rusine ari abasinzi
ibingibi Clapton nawe numwe mu banyarwenya bakomeye abasiniste hano mu Rwanda bakora sinema bamaze kuzamura abantu benshi girango murabyibuka ashe bigomba guhinduka so yabazanye yazanye bigomba guhinduka azana uwitwe Tsiene ndetse na 5K 5K ni Tsiene 5K ni Tsiene na Jafet ngo ni Tsiene na Jafet aba bakora itsinda ryitwa bigomba guhinduka byarakoze twabibonye bigomba guhinduka barakora kugeza ubwo bwabo baje kubyimba bibagirwa umuntu wabazamuye bamutera umugongo batangira no kumutera amagambo ariko uwitwa Clapton Kibonke yabashije kubimanaginga araruca ararumira aravuga ati okay njewe nago umuntu nazamuye umuntu nageretse itafari nshobora gufata umwanya wanjye wo kurikuraho oya ahubwo ni blessing nibagende bajyana ubwo bumenyi nabahaye bajye kubukoresha nibwo twatangiye kubona content zitandukanye za bigomba guhinduka urabyibuka bigomba guhinduka rimwe barayironchinze niba ari na kabiri niba nibuka neza ariko nyuma yaho biragaragara ko akubukuru kabuzemo ka wa muntu wabakeburaga nabo ubwabo akakanya Jafet biragaragara ko yigishije yashyize imbaraga nyinshi kuri radio Etienne sinzi ibinarimo ari muri filime nawe ari muri filime ariko iryo tsinda ryabo uko ari babiri zambaraga urumva zambaraga zitwa bigomba guhinduka zo zarashize zo nagomba gasizo umuntu umwe umutwe umwe n'imitwe bibiri bakora binago bibivuze kungana nabwo ari zo mbaraga njewe nari ngiye kugarukaho cyane ahubwo noneho nashakaga guhita nkwereka uburyo Clapton Kibonke ari umuhanga nyuma yo kuzamura Etienne na Jafet biciye muri bigomba nyuma bakaza kwita bigomba guhinduka bakarangizanya na Clapton Clapton nago yacitse intege kubera ko Clapton yatumurikiye Rusine Patrick Rusine Patrick ariko nawe akaba umwirinzi wo muri imyanda wa kera kuva ari butare kubera kuva ari butare hari utu video twa twishyana mu nyarwenya kuno yarameze no magambo menshi Clapton rero yaje noneho niwe muntu navuga ko wabonye ubushobozi bwa Rusine imbere y'abandi bantu bose nyuma iyo sheke yaramaze kugira kuri bigomba guhinduka barekuye banatandukanye nabi noneho Clapton ngenda byibuka icyo gihe mu biganiro twagiranye yarabwa tufata ku mavuta buriya umubumbyi w'inkono iyo ayibumbyi kameneka nago ababara kubera ko ubumenyi bwa bumbyi iyo nkono abakibufite nago ari umutwe uba wamenetse kandi byongera buri munsi nanone so rero njyewe ngiye kongera mbumbu ndi muntu nereka undi muntu nereka n'abari abana ko nakeneye guhangana nabo ahubwo mbifurije ibyiza ishya n'ihirwe ari nawe yagize igitekerezo cyo guhita azana Rusine Patrick Rusine Patrick atangira gukinana na Clapton bagatangira gukina zira content z'ubusinzi Rusine na Patrick Rusine na Clapton Rusine na Clapton ni Rusine na Clapton ni Rusine na Mugisha na Kibonke ni Rusine na Kibonke ndumva uko mbere yitwaga nahantu Rusine yahise yerekanira ubuhanga budashidikanywaho filime ziba filime bigeza nubwo batangira indi content yitwa umuturanyi birangira noneho Rusine avuze ngo ndashaka kwinjira no mutangaza makuru ngende kuri rino zina Clapton yamaye ajya kuri Power FM mu gihe cy'imitsi miteya tumubona kuri radio nka Kiss FM aka kanya ari yagikoreraho rero impamvu nazanye story nakuwe ngo ndashimira Rusine kubera ko Rusine nubona mu bantu bose bitabiriye uyu muhango we urabona ko umuntu yashyize imbere uri mu mafoto ye ari Clapton Kibonke biranashoboka ko mu gihe azaba ya mariage andi abantu bita mariage PPP cyangwa se yaba mu gusaba no mu gukwa birashoboka ko Clapton n'ubundi azaba ari parewande wa Rusine Rusine akavuga ati uri pare wanje mu mwuga wa comedy why not tutabana pare mu buzima bwanjye ubwo nkubwira nti ninde uzabuhagaze hari ya hafi ya Rusine kavuza no bose babanye nawe uryo yagiye muri comedy cyo ni brand afite mu munyarwenya yabutwabonye igitaramo cyo cyambere akoze inkuru ya Rusine uburyo cyabaye kinini cyambere akoze ku giti cye wari man show yakoze bifashwemo na Atankusi twabonye uryo yagiye mu itangaza makuru yifashijwemo na Uncle Sino amuzanye burira kuri Power FM birangira giye no amujyanye na kuri Kiss tuvuga tuti nduza buhagaze hariya bizagenda bite so byari ibintu byiza n'ubu ni ibintu byiza cyane kongera kubona bari kumwe Rusine yo tumukomeze umubwire nti festation nakomeze yite kuri uyu mukobwa cyangwa se umubyeyi bari kumwe ubu ni umumama ndetse n'umwana wabo iyi ni meze neza cyane muri iyi family Rusine festation azerwa no witwa PDD ngo bongiye kumutamo
pedidi na kintu cyo cyo arundi mugore kabisa ngo azanye ibindi birego irundi mugore wongiye kuvuga ko itwa pedidi yongiye kumuntu tuzayiheraho ku munsi wejo ko ni inkuru nshaka ko tuzafatira umwanya uhagira atari inkuru yo kwiruka aho twiruka andi mugore yajyanye pedidi mu nyiko ibyo umuraperi w'umunyamerika Sean Loves Combs wamamaye nka pedidi cyangwa se Puff Daddy cyangwa se pedidi biri gufata indi ntera kuri bakomeje kujya mu kangaratete cyane ko abakobwa n'abagore bamushinja kubahohotera bakomeje kwiyongera ubutitsa kuri ubu hagezweho undi mukobwa witwa Dawn Richard wahoze bacurangana wavuze ko yamutesheje agaciro akamutera ubwoba kanamusambanya ndetse yashimangiye ko ari umuhamya uko yamubonye akubita bikabije wahoze ari umukunzi we Kesi ari nacyo kirego cyabyuzuye ibintu byose Kesi yoza ibintu byose ikinyamakuru gikomeye cyane cyandika ku birebana n'imyidagaduro muri Leta Zunze za Amerika cyitwa TMZ TMZ yatangaje ko yabonye impapuro zashyikirijwe urukiko aho Dawn Richard yavuze ko yari umwe mu batoranyijwe gukorana na PDD mu kiganiro cyacaga kuri televiziyo cyo mu mwaka w'2004 cy'uyu muraperi cyiswe Making the Band cyacaga kuri MTV ni ikiganiro yifashishaga abahanzi bakorana muri Bad Boy Records PDD ashinjwa n'uyu mugore kuba muri icyo gihe yaragiye amusezeranya kumufasha mu muziki mu gihe yaba yemeye ibyo amusabye byose Dawn Richard yagaragaje ko uyu mugabo yamufatiranye kubera ubwamamare n'imbaraga yarafite mu ruganda rw'umuziki akamukoresha ibyo yishakiye yagaragaje ko kandi ko ubwo babaga bari mu ifatwa ry'amashusho Didi yavugaga ko abagore bakorana babyibushye ari babi ndetse bakaba indaya ngo uyu mugabo yamusuzuguraga kuko yari akiri muto ikindi akaba yari yishimiye gukorana n'icyamamare uyu mugore witwa Richard yagaragaje ko mu mwaka w'2005 yabonye Kim Potter wahoze ari umukunzi wa PDD ari kurira ubwo yavaga muri studio ndetse afite ibikomere mu maso ngo icyo gihe akimara kubona uyu mugore witabye Imana yishwe n'agahinda yabonye ubuzima bwe buri mu kangaratete kuko ari bwo yamenye ko uyu mugabo ashobora guhotera abagore ntacyo yitayo wow ni nikomeye cyane kuri pidi ku munsi wese twabwira ngo byo nyinagurishije nimwe mu nzu ye yashyize ku isoko urumva kibazo bikomeje kwiyongera cyane kuri uyu mugabo mu gihe turimo kwegereza ya minota yanyu twavuze ko tubuze kugaruka ku hembo bya MTV byaraye bitanzwe ni hembo byagomba gutanga ku itariki 10 ariko byigizwe inyuma bitewe n'ikiganiro mpaka cyahuje Vice President wa Leta Zunze za Amerika yitwa Kamala Harris ndetse na Donald Trump yigeze kuba President wa Amerika n'ubu ngubu barimo kwiyamamaza kuyobora iki gihugu nanone gusaba ibihembo nyine byaraye bitanzwe ku nshuro bya 39 bikabya anzwe nyine mu ijoro ryakeye twe twageze ku itariki ya 16 gusa muri Amerika bahita iki 12 bo bahita iki 11 z'ukwezi turimo kwa 9 byatangiye mu nyubako yitwa UBS Arena mu mujyi wa New York hanyuma icyo nakubwira nuko bamwe mu bitabiriye ibirori barimo Eminem wanafunguye ibi birori bwaririmbaga nyine indirimbo yitwa Houdini yakoze mu minsi yashize gusa kuri Eminem uburyo yinjiye kuri stage harimo yarahejwe n'abasore benshi bambaye nkawe cyangwa se basa nawe bageje kwitera makeup n'imisatsi ijya gusa niye kuryo bigwe kumenya ngo Eminem ari hehe n'ubuhe yari performance nziza cyane yafunguye ibitaramo mbabwire ko uwitwa Taylor Swift yatwikanye ibihembo byinshi muri iri joro ndetse abasha no gukora agakorwa gafitwe na Beyonce yaba umuhanzikazi wa mbere watwaye ibihembo byinshi bya MTV dore ko amaze kugera kuri 30 hanyuma Beyonce kama amaze gutwara ibihembo bijya kuri 25 hanyuma ikintu kintu nakubwira kuri ibi bihembo nuko abandi bantu babyegukanye harimo nka Taylor n'umukobwa umeze neza cyane muri iyi minsi Nguyu yaje mu Rwanda mu mwaka washize bwari imatangiye kumenyekana ngo nanone akaba yegukanye igihembo cy'indirimbo nziza ya Afrobeat akomeje kwegukana ibihembo byinshi cyane ubwo nuko bimeze ikindi kintu nakubwira nuko Taylor Swift yatanye ibihembo 12 byose ndetse akaba yakoreye kuri Afrika Beyonce kamaze kubikubwira hanyuma akaba yabaye n'umuhanzi wa mbere wegukanye igihembo cya Best Video of the Year inshuro eshanu zose yikurikiranya Taylor Swift ameze neza cyane muri iki gihe ndiri ko afite n'umukunzi n'ibirori byitabiriye n'abantu batandukanye barimo nka Batunguwe yitabiriye ibirori mwabonye ko uwitwa na Ayostara hari cyane mwabonye Big Sean kuri yari yitabiriye ibirori mwabonye barimo Camila Cabello hari cyane yanizihiwe
mwabonye witwa Chapelle Lone Nguyu kwenye jembo cy'umwanzi kazi mwiza cyangwa se mushya w'umwaka n'abandi bagiye batandukanye ibyo ari bihembo bimeze neza cyane witwa DJ Cardia nakoze performance nziza ari kumwe na Fat Joe byari birori bishimishije cyane n'ibyo nakubwiraho cyangwa se bagiye bikana ibihembo nabo ngabo nakubwira numva ariko nko bimeze kuri ibi bihembo byatanzwe nyine ku nshuro ya 39 hari huko guba kugarukaho kuri Riderman nako ndivuga twashira ku munsi wejo inkuru zisigaye zo mu Rwanda turazishyira ku munsi wejo kubera ko izo nkuru ziraremereye cyane Riderman cyinyakoze ntabwo twagize ahubwo kuri update wenda nababwira ko His Excellency Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagize juri witwa Juliana Kangeri Muganza umuyobozi wungirije w'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB asimbuye Neri Mukazayire wagizwe umunyamabanga uhoraho muri ministeri ya siporo uyu Neri Mukazayire wagize umunyamabanga uhoraho muri ministeri ya siporo ariko numvisha abantu bakora siporo babyishimiye cyane ashobore kuba ari umwe mu bantu bafite experience muri ibi bintu bya siporo hanyuma tukiri muri siporo kandi hari inkuru y'akababaro umwe mu batoza bakomeye cyane witabye Imana hanyuma Rwanda Premier League yatangaje ko mu rwego rwo kwifatanya n'umuryango wa nyakwigendera Mungo Judiata wamenyekanye cyane nka Viguri witabye Imana kuri uyu wa gatatu ku mukino w'umunsi wa gatatu wa shampiyona izaba mu mpera z'iki cyumweru duhereye ku munsi w'ejo kwa gatanu hazafatwa umunota wo kumwunamira no kuzirikana umusanzu yatanze mu mupira w'amaguru w'u Rwanda uyu mugabo nabonye abantu benshi yatoje nabonye abarejande bose b'u Rwanda yarabatoje hari posti nabonye ku munyamakuru w'imikino nkunda cyane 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 nshingiye ku buse senguzi bwe yitwa Imfura Jarik anakurikira dari cyane niwe washyizeho urutonde rwa bamwe mu bakinnyi Viguri yatoje hari ni rutonde rufite umutwe uvuga ngo bamwe mu bakinnyi batojwe na coach Viguri harimo Bizagwira Leandre Sibomana Buba Rudasingwa Longine hakaza Kayiranga Vedaste akaza Rajabu Bizumuremyi Theogene Ndagijimana akaza Kuradusenge Saidi Bitana Jeremy Uwiringiyimana Jean Claude wakundaga kwita Petit Bitana Nchuti ya magara Ismail Kodo hakazamo Eric Ndahayo mu bakinnyi kandi batojwe na Viguri hazamo uwitwa Haruna Niyonzima akaza Hakizimana Muhajir akazamo Tuyisenge Jacques Jihad Bizimana Salomon Irisarike Emery Bayisenge Mirafa Nizeyimana Ramazani Nibizi Harorimana Jean Bosco Clement Mutunzi Abuba Nshimiyimana Bishila Latif Thierry Ndayishimiye Abdul Nshimiyimana Sajat Niyonkuru Randi Gashema Hakizimana Charles ndetse na Bienvenu Mugenzi abo bakaba ari abakinnyi bose batojwe n'uyu Viguri hanyuma rero Rubavu yabaye ikigega cya ruhago cy'u Rwanda cyane muri iyi myaka 30 ishize cyane ko nyine uyu Viguri yatoreza gara mu Rubavu Rubavu havaga abana benshi bazi gukina umupira ariko abenshi wasangaga bafite aho bahuriye n'izina ry'uyu mutoza Viguri bitabye Imana umutoza Mungo Didiata kuri Nemba n'ahandi yakiraga abana benshi bava mu mujyi wa Gisenyi no mu nyengero zawo abatoza gukina amazina ya hafi yose akomeye muri ruhago yavuye muri Gisenyi yamuciye mu biganza Imana imuheruko ridashira iza muhembere ibyiza yakoreye umupira w'u Rwanda ruhago y'u Rwanda itakaje umwe mu bakozi bayo beza cyane ku munsi wa gatatu wa Rwanda Premier League harajya hafatwa umunota wo kunamira no guha icyubahiro uyu nguyu Viguri witabye Imana ubwo abasportifu bose izere ko rwose iyi nkuru urumva ba nayigizi yanyu no gukomeza gusupportinga akwiye byinshi Viguri yashyize sina ikomeye yashyize itafari ikomeye cyane ku mupira w'u Rwanda cyane cyane abantu bakuriye bavura muzi cyane baramuzi cyane hanyuma rero witwa Riyeri Wezi we ngagiye gusohora indirimbo cyashya ni indirimbo ngo yise Katira agomba kuyishyira hanze vuba aha narabwiye ki Katira basore narabwiye agiye gukatira abandi n'abasore ngo baramubabaje cyane mwaramubabaje nyuma yo gukora indirimbo vuba babwiye nyene ngo reka yisomere kuri Kakoki atubungura navuze ati reka mbakatire rumva niko bimeze kuri Wezi mu gihe mu minsi yashize hari n'indirimbo ngomba kwitsegura kuranye na Butera Knowless ni Butera ubwa byitangarije bakiyo indirimbo ngomba gusoka vubanga natangiye mbabwira ko se Mungu nyine nayo yifuza kubyara vubanga ariko ngo nago yifuza kuryamana n'umukobwa nagira ibyiyumvira bigira
Okay, bwazakoresha ya system yo gutanga inanga. Bazamutwitira.